murakaza neza bakunze wo guteka abantu bakunda kwita ku buzima bwanyu uyu munsi nabateguye kubatekera akantu keza koroshye harimo n'abantu bakeya bagiye bakansaba turaza kuza gukora burete tujya gukoresha ndakoresha inusu y'inyama ziseye z'inka dukoreshe igirimwe turashyiramo tungurusumu eshatu udupuwaro tune iyi ni cyo birungo ndi bukoreshe mbese byongera ngiye nkoresha ibirungo bimwe mumaze kubimenyera niba nkurikira buri munsi umaze kumenya ibirungo nkoresha black pepper kubera ko ari inyama nkoresha beef masala paprika umunyu motarde murabizi ko mu nyama mpora mbabwira gushyira motarde biba ari byiza oyster sauce impamvu nitaye cyane kuri oyster sauce nabonye muri video y'ejo bundi twa prodinze mwaransabye mumbwira ngo mbabwire iyi sauce yitwa oyster sauce rero ni sauce ikunda gukoreshwa ku bintu byo mu nyanja ariko n'imboga washyiramo iranaryoha cyane iyi sauce kwishyira mu byo kurya abarisa amafaranga igura bitanu nayiguze muri TD Milieu bakora profite kandi babamarije ngayo nguko turakoresha na soya sauce ariko no kugira ngo mfashe abantu bangiye mujye mubona ibintu bitabavunnye ubundi reka tumarine turakoresha n'umugati umwe chaperil cyangwa se breadcrumb umugati ushobora kujya kugurukagura breadcrumb ni ya migati ivunga gwiba barateguye cyangwa se bakayita chaperil utabigira ufata pain coupe cyangwa undi mugati uwo ariwe wose ufite uyu nbashe kubona hafi ukawutostinga ukaza kuza kuvungura kuko icyo tuba dukeneye ni ibivungukira by'umugati ukasamo kabiri kugira ku ipano kugira ngo mbashe kuvungura binyoroheye shyiremo wa mugati toasting ni nko ku toasting ufite na toaster ne wahita toastingisha nago byagusaba kwirirwa ushyira mu isafuriya cyangwa mu ipano duhindure urabona ku ruhande rumwe rwumye nirurangiza kuma urundi narwo ni nk'umunota umwe biterwa n'umuriro watekeyeho ubundi nibwo ntangira kuvungagura sasa noneho umaze kuma uhita ugenda uvubivungura gutya byanahoze gutya rwose biroroshye urabona ko ni ifu ushaka ko bibifu cyane ushobora no gutushira muri blender ukayu blending noneho mbucisha mu kayungiro kuko ubwo ni wakoresheje intoki ntabwo nkeneye ibivungukira binini cyane ariko ukoresha n'undi ka kayungiro gafite amenyo manini kuko bino bintu bibivungukira bibyibuke binini cyane ntabwo mbikene nkeneye ko byose biba ifu ku rwego rungana ushobora kwibaza ngo ndabijugunya oya ibi nzabikoresha ikindi gihe ndahita mbishyira muri blender mbisye cyangwa se nongere bishyire ku isafuriya bishyuye cyane bibashe kuvungagurika ku buryo bworoshye ubona ko ibisigaye ntabwo bibasha guca mu kayungiro izi ni puwaro dukate duto dushoboka ko dukeneye kubicopinga dushyiremo za puwaro twacopinze tungurusumu tuzikande gutya ufite ya yifu ubwo ni tungurusumu yifu niyo nziza muri burete nge nayo mfite ariko ndashaka kuzabakorera video muri iyi minsi yo gutegura ibirungo byumye ukabyikorera ukabyisekurira ukabyisera kugira ngo byorohe nagarega buri kintu cyose umuntu agomba kugura amafaranga hari n'ibintu tugomba kujya twikorera so umuriro mwitegure video muri iyi minsi y'ukuntu mushobora kwikorera ibirungo byumye cyangwa se ibirungo biseye za tungurusumu nazo tuzishyiremo ndafata akayiko gatoya kabona ukuntu ari gatoya ka beef masala aka black pepper kanje karashize to arasigaye amaka aka konyine yose agace kakayiko aha urusenda nyine turugezeho nkubwira gushyira mu gushoboye paprika nago ari urusenda rurubyana abantu baravuga ngo ntago ari urusenda hari ndaza kuza kubona ifoto paprika ni zijya kuba nk'insenda cyangwa ni nk'amapavuro ariko abarimo agasenda ku buryo ntago umwana yapfa kubirya akayiko kamwe nubonye ari umuntu wamaye comment ngo ni amapavuro nk'uko wavuga ntago ari nka pavuro zisanzwe ziba zirimo agasenda ariko kata kanganye
dushiremo habaho n'izicyatsi dushiremo akunyu gakeya kuko na birabirungo bindi biba birimo umunyu iyo umunyu ubaye mwinshi birapfa dushyiremo soya sosi akayiko kamwe gatoya oyster sosi ibiyiko bibiri bitoya icyanyuma niki ni motarde murabizi neza ko inyama na motarde bikorana cyane turashyiramo ikiyiko kimwe cya motarde utayifite nta kibazo bya bivungukira byose by'umugati cyangwa ya breadcrumb cyangwa se ya chapelire tuyishyire muri za nyama ziri hashe za nyama ziseye ubundi tubivange manze managureho ya abirungo byari biriho wenda vangisha kana ndire nibagiwe katwongeremo n'iki igi ni ingenzi cyane igi rimwe rya biri nyarwanda rya biri pondezi ni ngombwa rigomba kujyamo bifata bituma bifata kakundi ukabona ushobora kwicara amavuta ugasanga bitangiye gushwanyagurika nsa nkaho mbiretse ngiye bikaba na marine nkabirekaho iminota icumi kugira ngo wa munyu n'ibirungo byose byinjire neza mu nyama nkabona guteka burete zimaze kwimara kuba marine hagati y'iminota icumi na cumi n'itanu turafata amavuta asanzwe yo gutekesha ugashyira mu kiganza warangiza ugafata ikiyiko kuko nta ushaka gukora burete nini ariko gatoya ngashyiraho mu kiganza narangiza ngakora akabiye cyangwa se akazeru sinzi ukuntu uri bubyite tubyita akabiye ugakora akantu k'akazeru kameze gutya warangiza kawiritse ukomeza gutyo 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 ushaka binini wafata ikiyiko kinini ariko njye nashaka binini cyane ndashaka turinganiye amavuta yashyushye reka dushyiremo ntabwo mushaka ko ashya cyane kuko cyaba atari byiza shyiremo neza impande n'impande noneho ugenda uhindura urabona ko twafashe irangi ntabwo ugomba no kuzireka ngo zumagare hindura niyo mpamvu ziteka ku muriro mukeya sa neza birahumura atangiye kumpumurira rwose urabona ko twafashe irangi neza cyane rwose duteke n'urundi ruhande narwo rushye neza by'ukuri n'akanya gatoya kuzitunganya apfa kwa gusuza ibirungo uri bushyiremo reka dutestinge twumve gu ifite ariko mbere yo gutestinga murabizi ko manza ngashimira imana iba yampaye amafunguro kuko ndabizi neza ko hari benshi baba batayabonye ngomba kuyihereza rero ishimwe ko yabashe kubishoboza kapitestinge
ubona ko no hagati reba ukuntu bimeze neza yahiye taza kuba ngukrere yariye nk'intare wow iyi ni matarde matarde muri burete biraryoha nkumva ndimo ndumva guyayo neza washyiramo na bya birungo bindi ni class mwakoze cyane bakunzi bo guteka bakunzi ba Claire Mbabazi we waje mu muryango mugari wo kwiga guteka bakoze kubana natwe ariko video izakurikiraho uri kubona ukuntu twakoze aya makaro ushaka kureba ukuntu izi burete nazikoze kugira ngo zimere nk'uku nguku ni video tuzakurikizaho ubutaha nabwo ntugomba kurya burete muri ubu buryo ariko ukuntu waziteka ukaba wazikoresha amakaroni video rero ndabarukira kuzajya kwireba ku munsi uzakurikiraho kugira ngo urebe ukuntu byaba biryoshye abana ko birasa neza cyane reka mabwire ngo ndabakunda cyane tuzasubira ubutaha ciao.